Dutangira n'umukobwa witwa Sara abona pisine itarimo abantu akifuza kujya kuyogeramo. Sara yahise agenda kuramo imyenda, yongeye gusohoka batwereka imodoka hanze n'ibindi bikoresho biri hasi byerekana ko hari umuntu hafi aho. Sara utari wabonye yahise yitegura kwinjira muri pisine, gusa mbere yuko yinjira amaso ku mugabo, Sara n'ubwoba bwinshi atasubira inyuma bituma asubika ibyo koga. Twihuse batwereka abakobwa batatu banga Sara bagera kuri pisine, bacyagera batangira kumunyuzura bamucyurira ko akundana n'igisaza. Umugabo yitegereje abana arangira arasohoka muri pisine arigendera. Sara nayo yari yarambuye kumva amateshwa y'abasimbukira muri pisine, agezemo imbere batwereka umugabo uhambiriye, gusa Sara ntiyamubona. Nyuma batwereka Sara asohoka muri pisine, akigera hejuru abakobwa bahita bamufata batangira kumutoteza bamwita ikigurube kitoga. Sara yahise atangira kwinginga babwira ko atari guhumeka, gusa abakobwa bafunga amatwi yabo bigira nk'aho batamwumvishe. Kubw'amahirwe Sara abasha kwivana ikintu bari bamushyize ku mutwe ahita yongera aribira. Nyuma batwereka umwe mu bakobwa bari kumunyuzura ateruye imyenda agahita yiruka. Sara agisohoka mu mazi ashakishije imyenda arayibura, bihita biba ngombwa ko agenda umuhanda wose yambaye ubusa. Sara yaje guhura n'insoresore mu muhanda nazo